Mutambari ukambwira ugiye kujyana n'amaso ko nzi ko nta mishyikirano musanzwe mugirana. Ako se mugiye kuki ushaka kumenya ibintu byanjye byose? Mugisha. Exacte bro. Sawa man. Biracamo. Ari kabisa. Hano gice kibanza nashimye rero. Ubu no kuvuga ngo Igoro ari mu rugo wenyine. Yego. Uravuga Igore? Nuwo nguwo. Nshaka kujya kumusura man. Mushiki we yabyukiye mu rugo sinzi ngibazo bafite by'amafaranga. Niba yaraje kureba Mutoni ngajye kuyamurangira. Niba yaraje kumuranga murangira akazi sinzi zo. Uze Mutoni yamujyanye he? Bwo mpasi. Takubanga mese ntitwajyana hari ikibazo. Rimwe na rimwe hari igihe dusaba kwiyanga. Ako ntaravuga byinshi reka mubaze. Uri isugi? Yego. Gatubwire Ego. Uri isukari. Ako masi ndumva ngibyo atari n'ibintu wakabaye ugitekereza. Kuryamana nawe iri rimwe ryonyine gusa akaguhereza amafaranga Igora agasubira ku ishuri. Ahubwo vuga niba ubyemeye. Ndabyemeye. Igor bite? Ibyiza. Kuri gucana se ujya guteka iki? Ujya guteka igikoma? Ugiye kugiteka kandi nta sukari hari? Hari abashyitsi baje barayingurira. Abashyitsi? Bande? Jarike na Mugisha. Jarike ninde? Handira ntabwo muzi, nabonye mvuye ku ishuri ari kumwe na Mugisha. Bari baje kugusura barakubura. Neza ko narindi kwa Mugisha ko yarabise ko nari mu rugo yari ubwo ninjye bari baje gusura. Habyonze. Kaniyamburenze ngufashe. Mugisha. Shashire Mugisha nano hari dushatse twakisanzura. Ako se sheri biriya ni ibiki bavugaga ko nasobanukiwe ibyo ari byo. Ibiki? Biriya bavugaga ngo nari shifu nari shayifu garimo kukwirukaho ntabwo namenye ibyo ari byo. Uzi se none se ntabwo ubonaga ko ndi kubeshya. Safe nta nubaho n'ibyo zinasinzi nta nari kukoye. Nari kubeshya kugira ngo mwana atabyumva. Ese ubwo urumva nari kuvuga ko Jacques ari uri kunyirukankaho hanyuma nkabwira mwana ko ari we ngiye kumupasa. Wow, sheri wakinnye neza. Ese ubundi umusaza yagiye Mugisha? Sha ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi? Okay. None se ko turi twenyine twisanzuye nta kintu yabwira kandi tukaba dukumburanye. Sheri tujye mu cyumba.
se mujye ntambwiye harya ko masika na Mutoni bajyanye yego se nibagaruka ntibanyura ntiwanyura birashoboka ariko simbizi neza none se twajyanye tukabategeza cyangwa se wenda tukahabasanga nkaboneraho kubaganiriza ya gahunda ko nangize n'amahirwe nkababonera rimwe ese ko n'ushaka ko dutaha fanta yanjye nayinyweye uribuka muhungu ubwo iyo fanta kiriya gihe kweri uracyayibuka ariko ntacyo turabanza tunyura ahantu nyikugurire ubundi tubone kujya mu rugo ese jari buri seriye koko sere kujyaye n'iki uri urashaka gufasha igoro gusubira ku ishuri ndashaka kubikora akubuke ko ndi kubikorera mushiki wawe Mutoni ni ukuvuga ko Mutoni abaye adashaka kubafasha nawe nta kintu wabumarira ntukaba umwana hari ikintu kimwe ugomba kumenya yuko muri iki gihugu hari abantu bababaye cyane ndetse kurenza na bari abantu bafite n'ibibazo byinshi biruta ibyabo rero uramutse ufashije abantu bose nkabo amafaranga wazayabona se ubwo ngubwo ubwo Mutoni abaye atari kubafasha nyine baba bihombeye ndabyumva tugende rero tunywa ako gafanta kawe ubundi duhite dutaha batadutanga cyangwa tugasanga yanagiye masi ubu turateka cyangwa tunywa igikoma duteke nijoro turateka turye ariko turabanza tunywe igikoma niturangiza tujye guhaha aya nabyiza twakenywera igikoma tugateka nijoro ko twanabimenyereye uwo mura bigiye kurangira ntabwo tuzongera guhangayikishwa no gushaka ibiryo kandi nizeye ko ugiye no gusubira ku ishuri vuba aha wabonye akazi se oya ni umugiraneza ugiye kumpa amafaranga ko mbona utishimye oya ndishimye ko nyine byari kuba byiza wenda byari kuba byiza nk'iyaguha akazi kuko wasanga nyine ayo mafaranga ari buguhe yagishyura igihembwe kimwe Imana iratuzi kandi nako kazi nzakabona gusa biragoye kubona akazi kadutunga kakanakwishyurira ishuri sheri ngira ubwoba ko uzanze ibi bintu bitazaramba sheri wayo kubera ko nta bantu bifuza ko twaba turi kumwe haba ku ruhande rwanjye kandi nawe nuko sheri njya kugukunda nawe nagishije inama kandi sinzi ko hari n'undi waza ndagira inama ngo yo kukwanga ngo bibeho ngaho nsezeranya ikintu kimwe keretse icyo udashaka nsezeranya ko utazashaka umugabo ngo iki ntabwo nareka gushaka umugabo nzamushaka really yeah of course baza ngo ninde n'uwo turyamanye nonaha ntuzongere kuzajya umwanguza ukuntu wari unteye ubwoba reka turakundana Halo ni sawa nta kibazo mumeze gute uyu munsi wagiye ku kazi se hajya ntabyo narizi ndize ubwo tuzabona n'ejo ntago urebye ntago make gusa ndashaka ejo tuzabona na basi nagushakaga ngo ejo tuzabonane tuganire kuri bya bintu nenda gukora ntabwo ndishwa neza ko mbyizeye gusa nanabyizeye nakizera bimbwiye mfite namba za mudada reka nze muvugishe muhereze gahunda ya saa 9 tubonane ubwo nuba ngo aramutse aje wowe waza mbere yaho yakaza ubwo ukahita ushaka ukuntu ugenda nawe urabyumva ntabwo twari twanamenye gusa niba kumuvugisha ameje gahunda neza
ndaza kumenyesha mbere yaho. Ya sawa, noneho ubwo turaza kubonana. Shenga umwavuga mutume ku muhanda. Abantu kandi mase nkajyayo nkakingarutse ko cyaba cyanahose. Oya banzo umwuzu kirashyushye. Allo. Mwiriwe neza Maska. Mwiriwe, urinde ko ntakumenye. Nitwa Jacques. Okay, mbwira. Ndumva nta byinshi twagana ko tutari twabonana. Gusa Mutoni yakubwiye gahunda. Yego yarambwiye. Yari ndashaka ko tubonana. Sangahe? Saa 9. Ahubwo se buriya nta kuntu bashaka ahantu heza twabonanira cyangwa ukaza no mu rugo. Okay, ndarara mbitekerezaho nza kukejo mu gitondo aho tuzahurira. Okay. Sawa. Arangije. Basiko. Arangije. Kanze ndeba amafaranga. mwebwe ese uraryamye zisa nari njyana agatotsi kari kamfashe njya kuba nirambitse ariko ntabwo nari nsinziriye. Neza uri wenyine? Kubera iki bimbajije? Twari tuzi ko tuza tugasanga uri kumwe na Maska. Maska yagiye kare.